Burya ngo amaraso ari buve ntarara mu mubiri, uko byagenda kose, uko wakwirinda kose, ariko nanone ngo amaraso atari buve, impanuka wahura nayo yose, ibyakubaho byose ntagava. Burya ngo buri kimwe cyose kibaho kubw'urwandiko cyandikiwe. Ahangaha iyi nkuru ngiye kukugezaho, nuyumva urahita uzamura amashimwe uvuga ati: "Mana, komeza urinde abantu bawe." Ati: "Turagushimiye kubwo kuba ukomeje kurinda abantu bawe." Kugeraho abantu 28 bose bakora impanuka bari mu modoka yakoze impanuka. Navuga yuko impanuka yabaye y'uruhurirane rw'imodoka zigera muri enye, muri eshatu gutyo, ariko kubw'amahirwe y'Imana, kubwo kuba bwa burinzi bw'Imana, kubwo kuba uburinzi bw'Imana bwahabaye, ntihagire uwitaba Imana ndetse no gukomereka. Hakomereka abantu babiri, nabwo batari bari muri iyo coaster, ahubwo bari bari muri izo modoka zindi, kandi imodoka zose zangiritse bikomeye cyane. Ni impanuka rero irimo kuvugwa mu muhanda Kigali Rwamagana, niho haje kuba habera impanuka mu murenge, akaba ari mu murenge wa Musha, niho haje kuba habera iyi mpanuka. Amakuru avuga ko iyi mpanuka yakozwe n'imodoka zirenga eshatu, harimo imodoka ya Dina, hakabamo imodoka ya coaster yari itwaye abagenzi ibazana za Kigali, ndetse n'imodoka y'ikamyo ariyo yatikuye imodoka zose, iragenda irazishwanyaguza. Nk'uko byatangajwe n'abashoferi rero bari batwaye izi modoka, umushoferi umwe yagiye araparika, pasa nk'uparika ku muhanda, ni kwa kundi uparika utakuye imodoka neza mu muhanda, ajya kugura amagi. Mu gihe yari arimo gufata amagi ariko ari mu modoka, coaster yaturutse inyuma iraza, igeze inyuma ye ibona aho yakadepashije harimo guturuka izindi modoka, noneho ikomeza isa nk'aho igiye guhagarara inyuma y'iyo modoka yari irimo umushoferi urimo kugura amagi. Ako kanya inyuma rero y'iyi coaster ngo haturutse izindi modoka zirimo n'ikamyo. Ikamyo iraza ikubita akamodoka kari gakurikiye iyo coaster. Iyo modoka nayo ikurikiye coaster iraza ikubita coaster. Coaster nayo iragenda igonga ya modoka y'umushoferi wari urimo kugura amagi. Mbese imodoka zose zita umuhanda, zihita zirenga umuhanda, ziraberanguka. Nk'uko mubibona ku ifoto twabasangije, murabona ko imodoka imwe yagiye yasa igiti cyenda kwinjiramo burundu burundu. Ako kanya rero ibyabaye ni iki? Ni uko abashoferi babiri, harimo uwo w'iyo kamyo n'uwo warimo kugura amagi, bose bahise bajyanwa, bose bahise bajya kwivuriza kwa muganga kuko bari bakomeretse bavirirana amaraso. Ariko muri iyo coaster ari nayo yari irimo hagati, nta muntu witabye Imana, nta n'uwakomeretse. Nibyo nababwiye ngo iyi nkuru ushobora kuyumva rwose ugahita uzamura ibiganza, ugashimira Imana, ukavuga ati: "Imana, ahantu wahabaye." Urumva ko bitewe n'uburyo iyi mpanuka yabayemo, byabaga byashoboka ko abantu benshi bitaba Imana, ndetse aba n'abasigaye bagakomereka, ariko ku bw'amahirwe y'Imana, ku bw'uburinzi bw'Imana, ntawigeze yitaba Imana muri iyo coaster, nta n'uwigeze akomereka usibye aba bashoferi, umwe w'ikamyo n'undi n'uwo mushoferi w'imodoka yari, yes, n'uwo mushoferi wari uri mu modoka arimo kwigurira amagi yaparitse. My friend, rero ahangaha icyo mvuga ni iki: umushoferi w'iyo modoka yarimo kugura amagi, akaba yavuze ko ngo yaje kuba yaganira n'umushoferi wari utwaye iyo kamyo, kuko bose bahise bahura kwa muganga aho bazanzamukiye, bavuganye. Umushoferi w'ikamyo avuga yuko ngo yaturutse inyuma y'izo modoka agasanga ziraparitse, abura feri. Abuze feri rero abona nta kundi yabigenza, ntiyari kwishora mu bishanga kuko yari yarangije kuzigeraho. Birangira impanuka ibaye gutyo, imodoka zose zikaba zabaye ubushwange. Ahangaha dushimira Imana yarinze abagenzi bari bari muri iyo coaster. Urumva coaster yari irimo abantu bagera kuri 28, ni abantu benshi cyane, ariko Imana yavuze ati: "Coaster ndakurinze," nta muntu utakaza ubuzima ari muri iyi coaster. Kandi nguko, kora subscribe rero. Kandi rwose dushimiye Imana. Nyamuneka twumve ko twebwe bashoferi, abamotari, abanyonzi, twese dukoresha umuhanda, twumve ko kurinda ubuzima bwacu, kurinda ubuzima bwa bagenzi bacu, cyane cyane abatwara abantu, ari inshingano zacu. Tujye tujya mu muhanda dufite amakenga. Ndabakunda cyane rero, kandi ndabashimiye kuba muba mwafashe umwanya mukabana nanjye mu makuru n'ibiganiro mba nagiye mbategurira. Kora subscribe tujye tubasha kubana umunsi ku wundi. Naho mu kanya mu yandi makuru n'ibindi biganiro.